Ntabwo senkani yayakwima, maze yambwiye ko na desi yaguka ukajya kwigura icyo ushaka. Ndi kumubwira. Oya, muhumurera, mfite agakweto k'umutuku ngiye mvuye kurangura Dubayi. Sasha kagura 20,000. Ndakuzi, rahira si ucuruza bya pirate. Eh, acuruza bya pirate. Genda, hano acuruza bya pirate neza cyane, kumwe ujya acuruza ibintu bya pirate. Bayi rero, reka nahe, ubwo tuzavugana ejo. Ya, nareba nyine. Ahubwo nyine hari ikintu nibagiwe kukubwira, hari ikintu nashakaga umufasha nyine, ndashaka umufashe, urumva uzamunyumvishirize mu rundi, umubwire uburyo mukunda, mundebe ko hari ikintu uzamukura ko kuri Seven. Ntabwo kuguriza amafaranga ngo ndakwiyamye, bro. Kwiyamye, hano ashaka umwana azasuzugure jewe. Agusuzugura iki? Ariko bro, umwana wowe, ariko se ubundi? Mwana, ntabwo muzi, buri munsi ndamukubwira, namupostinga, umubona buri munsi, ndabizi waba warobye wicisha ku ruhande. Wa mwana urarupostinga buri munsi. Ndashaka kumuha akagift, mfite na bitanu binjize. Aho i Kigali barabishyura. Uriya mwana ni uwawe se? Umwana ejo muri ejo mwikutanye nawe mu mujyi bamufunga, uzi ko yari arimo Mercedes, bro. Uyuhe? Uriya mwana wawe Eh. bamufungurira imodoka, none rero maniga Bajya ngo bambwira ngo hari abantu mu buzima busanzwe baza baca intege abandi, bivugisha ibintu bitabaho, bakumvisha ibitangaza kugira ngo wenda ube waheba ikintu bo. Ntubyemere. Munsi wanjye uriwe byemere. Eh, ndagufasha. Nta kibazo, ibyo ndabigukorera, ariko ibyo nazaguha tuzagabana. Nyine nta ribi, tuzagabana. Ahubwo nyine wowe ugenda umwumvishe, umubwire uburyo mukundamo, mubwire nyine uburyo wamubonye muri screen yanjye ya phone nyine, mu buryo umubwire nyine uburyo mba muvuga ahantu hose, tuzagabana nta ribi. Ndabikora, ariko nanjye ubwo uramfasha, nanjye wanjye ubimubwirire. Nta kibazo, nzagufasha, ariko umbabarire nyine ubinkorere. Nta ribi. Turebe ko hari ikintu tuzabakora ko nyine kuri Seven. Oya, bagomba kuguhereza. Aho nyine nta ribi, ubwo wowe ntahera. Ntabwo ndi umwanzi wawe, man. Ese kuki umuntu wagira inama nzima muganga uzumva? Uriya mwana ntabwo ari uwawe, bro. Ejo umuniga yaramutwaye muri kebo ya danger. Ubu uriya muniga wamwigerezaho. Wakanaye. Ufite iki se wo ku buryo wajya gutereta uriya mwana wawe? Twavuganye ko ugiye ngomba kumukaraga ikigift musibe ejo. Nyine wowe ni utugifte uriya ni utugifte, ntabwo ari gift zihabwa n'abari abaniga, man. Reba umutuku namaze kuwugura, hajya kusobanurira bambara umutuku n'umukara. Umutuku se ni ku munsi mukuru? Oya, iyo nshatse mbanze binabyimenyereza, ubwo nubimenyereza kwambara. Hari ikibazo ni kimwe. Huh? Muhaye iminsi ye Saint Valentin, buri munsi umwe phone ye ntabwo izaba iriho. Ariko sha mu Ruhengeri Akira. ko bari kibazo. gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Nta bitanu nakuguze, man. Azayigura ari Njyewe kumwe mbizi. nanjye. Ngabo mbona umeze Ari kumwe nawe. Kandi ushaka umunyigisha, ndabizi. Bimeze bite se? Bimeze bite se? Bimeze bite? Reka nkubwize ukuri rero, ntituziranye, ariko ndabona hari akantu gatuma tujya bumenyane. Umva, reka nze nkubwire. Ariko ese mwana, kofi ko ejo bundi kuri Saint Valentin ko ufite chérie, banije kano gashati se nkaza cyane? Ntabyo. Kandi we nabonye nta na chérie ugira. Akashabwo ndetse. Ese watse tugaciringa? Turakinga icyo wa mugabo. Asi ko ubizi. Ko nakuzi. Ntabwo nta mwanya. Uva nkubwire. Arankunda. Uzi hoteli ejo yari arimo? Hoteli? Eh. Ntayizi ko Ajya kuva nabyo nakemererega. Ntabyo wakemera, wagigiye kabisa. Ubu nize ibyo bitanu by'ibindi ubindekere, kuko ukuntu ndamuzi muri abansi b'amahoro, bro. Njyewe urabizi, njye ndi inshuti yawe kandi ndagukunda, uri umuvandimwe, nta kibi nakwifuza. Nta nubwo wayanyima. Ariko uriya mwana mureke, uriya mwana mureke, ntabwo ari uwawe, bro. Njyewe ndamureke? Mureke, mwana, uriya mwana ntabwo ari uwawe. Mbese umwana bari kuguca inyuma, kandi ariko isi inshuro ya kabiri mbikubwiye. Ahubwo n'utu dufime twambera kuri sevara koze kutuniza nka bitanu byereka, nshaka undi muzajya kubimpa. Wabiretse se, bro? Turakiringa ibiki? Ariko ndashaka nyine tumenyane, kandi abantu bamenyanira ku muhanda. Tumenyane Wowe iki se? ndemera unize kano kaboro kawe, nze nikaraga ahantu na chérie nakavaye, we ntari bibasi, nazagura n'agafana mvuye yari. Ufite ikibazo mu I will soon beat someone's child. Ese uracyari sérieux, mwana? Uranshaka yi? Ni ukukaniza gusa nkakambara kuri Saint Valentin mu gitondo cya kare, ndaba nageze ku muryango, ndi kwamagana ndakakuzanira. Se k'abantu basigaye mu bintu batazi gukontorora, urakazaka umuryango uza aho mba. Hajya ntabwo mpazi? Oya, urahandangira abantu. Ufite ikibazo. Bimeze bite se? Ega nta n'isoni, wiga umbwira ngo kuri Saint Valentin ngo uzanamo iki? Siko telefone se wayikuyeho ubundi utari kwitaba? Uzabwambara nande? Ntabwo bufite. Njye sindi kumwe nawe gushaka undi. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Sinihuse. Imvura yatebutse, bimeze bite se? Cyane fresh, game nziza n'andi yo kwitegura. Ijya nshuti yawe ugiye ngomba kuyishimisha. Umva rero, mufite amakuru. Sha, uriya mukobwa aragukunda. Nanjye ugiye kumbwira ngo yaranyanze. Kuba nkunda byo ndabizi, ariko ngomba kumushimisha. Umva, aragukunda byandi birenze n'uko ubitekereza. Ibaze ko ejo bundi hari umusaza wamubwiye ngo azamuhe gift y'imodoka kuri seve. Ifite imodoka? Yarabyanze. Yarabyanze, nari mbizi. Uburyo nkunda ntabwo Aravuga yarabyanze. ngo njye mfite umugabo wanjye mu rundi. Noneho uzi muri screen ya telefone weho urimo, muri screen ya WhatsApp, ahantu hose. Ni uko utazi igihe. Yeah, I will soon beat someone's child. He, narayigurishije. Hari ukuntu umuntu akina akavuga ngo yikore ku kintu, ariko hari harimo ifoto yiwe ahantu hose gusa ushaka Akahita kumutunga. kuzamuha gift ya Yewe banje. ngiye ngomba kumutamwo fresh. Aragukunda, yakwaka n'100,000. Undi nabyo ibyo bindekere karo kantu rwambwa ati we madesa nifashisha akantu akanyamutamo kuri sevante mutegura. Bébé, ntabwo nshaka 200 yose, sinakuvuna. Ndashaka 50 yonyine, hari agakweto nabonye nshaka kugura. Ariko sha, mu Ruhengeri Yarahari. ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali, nkaba mbona Kubera umeze ukuntu nkazo umukunda wajya bakakogosha sinatubwira kuvunika ukaza wenyine ngo ugiye kwigurira urukweto mu mujyi, ngomba kuguherekeza nkanagucaguza we. Bébé, ntabwo ari kubirusha, urabizi ko Saint Valentin ejo. Reka njye kukagura, wenda kandi tuzajya kukagura. Mbere ntabwo senkani yayakwima, maze yambwiye ko na desi yaguha ukajya kwigura icyo ushaka. Ndi kumubwira. Oya, muhumurera, mfite agakweto k'umutuku, ngiye mvuye kurangura Dubayi, sasha akaguru 20,000. Ndakuzi, rahira si ushoza bya pirate. Yacuza bya pirate. Genda, mwana, bya pirate niba kintu kimwe ujya acuza ibintu bya pirate uzi neza se. Ubwo ngacuruza ibintu bya pirate? Sisi wangurije ko agakweto k'umukara ubona njya nambara sikamaze imyaka 2, niyo muntu ujya acuruza ibintu bya original. Hajya nawe gusa mwene mu bucuruzi bwa original kumurenza. Mbe nyamara ushaka wakagura. Earlier we realized this. Umva. Ngwino. Abazungu zo mu bazungu bakahita bacuruza imyenda bibye, ukira kwambara cyangwa gufata. Uri kubeshya, uriya ni umwana mwiza, ndamuzi, niwe ujya utwambika. Noneho niyo atabyibye biba bishaje, subirayo Rata, ngwino. Umusubizayo naze ahubwo uzi ya kanzu yanjye sunda, amakanzu yose njya nambara, uriya niwe wayanzaniye. Genda uzane ikanzu ntiyajya yambara utayifite ntuguze ahangaha. Arezi, ndi kuyibona, ndayifite. Gumabuja, ni Data karibu ashaka rwose. akenda k'umutuku umuntu yakwambara kuri Saint Valentin ejo ari kumwe n'umukunzi wiwe. You don't know now, but I'm gonna tell you something. Kubera Sha. Be nyine kishura kangaka. Nangahe? 20 yonyine, 20,000. Ahenda. Nibyo nakubwiraga, wagiye kumuhenda kwenda kanashaje. 20 se ni menshi? 20, ikintu cyanashaje. Uzi ko uriya mwenda ugura 35 kubera ko bya Naribi yami, boss wanjye. 35? Naribi nayami. Urasize none. Telefone ko nayigendanyira gusa ikintu ugiye gukora kugwenda gwihorera ikintu cyashaje uzi ko cyanamuye. Bébé, kangurire nagakunze. Why are you running? Why are you running? Gukunda bitunguye nabyo biba bihatari. Urayafite ukishyuye, nzagusubiza. Nitegereza kukangurira, nutakangurira ibyanjye nawe birangira. Kubera umwenda? Kubera umwenda nyine. Ko ntayo mfise se? Oui. Ufite 200 se kuri phone yanyoherereze ngura kenda tuzambara ejo tugiye hahandi. Iyi sawa. Oh, manipulate, mommy. You pretended as if Umukozi w'iwanyu. Umukunzi wawe. Umukozi wa de? Ese ubundi umugabo utabasha kungura umwenda wa 35 wabasha kungurira fanta? Ajya fanta igura angahe? 1000. 1000 hato ayira wundi ndayafite. Oya, ugomba kugura akaziye kuko nzazana na famille yawe. Niye? Sha, cyo ntigishoboka mama yangu.